iyo tugeze kuri the bene kutitira ko giminwa fite dossier no bara wo ya nansi ibintu kreme ariko kuko ntabwo ari ukuri cyangwa kuvuga niba tuvuze ariko ngira tuvuge ngo uru hano dosa ndende mu rukiko cyose ntanga ushinda cyabaga ahandi baturi kuvuga umuntu watsinze nuwa mutsinze tuvuga ibyanze kwivuga bossa watsinzwe iyi dosa ndayitanga nyine uwo watsinzwe naho urubanza rwa RWANDA nande ubushinja cyabgareze ndagize imana eric bumuregeye ugiye kushinza burukuri none ugoshya kujya kune batwabura na fata tukabura wewe nange turebe ino dosi ko ino dosi mureke bosanse mureke bosanse mureke bosanse mureke bosanse muri kase zimanze ntabyo kuvuga ngo tureke ahangaha urega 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 ubushinja cyaha urwego rwibanze buhagarariwe na nibishaka mirete ntacyo mbayobyamo oya ana bwo kutwanira nk'abantu b'ingo oya oya na ahangaha fungura dose na igwaye fungura dose na igwaye no urega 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 ubushinja cyaha ku rwego rw'ibanze bagarariwe na nibishaka mirenge kerema tujyane ibintu ko byanditse turege ibintu ko byanditse soma turege ibintu ko byanditse soma ibintu ko byanditse oya soma turubanze veke ni mu soma imiterere ya wete gatoyi wowe ubwawe ubwawe mukanya tubwire mikoro yawe ni iriho wowe ubwawe mukanya mukanya urivugiye ngo mukanya urivugiye ngo mukanya urivugiye ngo ubushinja cyaha hari igihe umuntu yakwita wowe soma kandi yarafite ushozi bwo kwiza kwiburanira specific vuga ngo urundi ruhande uravuze ngo fata kabura nawe nafata nurwe ruhande waruvuze urundi ruhande nurwe rukiko yabakoze urega byandi cyose urashaka ko gute kandi dose nyitanganje none se soma dose yose urega n'ubushinja cyaha urega n'ubushinja cyaha bwari bwago na mireye n'ibishaka dukomeze izindi ngingo ntabwo nduvaho urashaka kujyana ibintu ko bitari soma dosi nayo soma dosi urayifite ntabwo mbayobya ntabwo mbayobya soma dosi urega ninde uregwa ninde umwanzuro ni uwuhe hanyuma tujye ku bindi hirya ya dosi ariko kuri dosi y'urukiko ikibazo kimwe kerema ni nayo mpamvu ngewe ndi kubabwira ngo tureke impaka ubundi ikuko hano harimo isomo ryo kwigisha iyo umuntu yarezo cyane akanda kandi buretse oya wowe warumbiye oya fata buretse manje ngusubize buretse manje ngusubize warumbiye ngo kuki arimo kubata buretse ngusubize warumbiye fata yaravuze ngo kuki kuki wageze ngo kuri the ben ngo ntitira ntiye he ntiye he wawaya buretse yarambiye ngo iyo bavuze the ben ndatitira ntiye he mfite dosiye y'urubanza kerema fata se dosiye ntabwo nkoresha amarangamutima mu bintu by'imana nta n'uguzambu nyakoresha niyo mpamvu nari mari ndi gukora inkuru nk'umunyamakuru apana amarangamutima yanyu ndagusubiza ndagusubiza babiri bareganye yego bikava mu rwego rw'ubugenzacyaha arirwo RIB bikajya mu bushinjacyaha hariho mu rukiko baburana gute procedure ni iyi ubushinjacyaha babuhagarariye ushakirwa ubutabera buri kuburana n'urukiko uretse venke reka venke nakusubiza nta kibazo n'abantu musubiza reka abantu musubiza narivutse nagusubiza ndasubiza dusubize nabanza avuga dusubize bakubwiye fatale reka manze musubiza reka manze musubiza reka manze twumve nyine gisubiza twumve nta bosansi hano ntagomesha bosansi muri banki kuko niho havana amarangamutima no kuregwa ibi tuvuga byakoreshwa mu iperereza niba umuntu yarareze mu rukiko abahagaze impande eshatu haba hahagaze
ubushinjacyaha bufite ababuhagarariye ashobora kwara ari abantu babiri cyangwa umwe hari urukiko rufite jire cyangwa inteko iburanisha baba ari batatu cyangwa babiri ariko ubundi akuntu kuba ari urumare w'igiharwe kugira ngo batabaho kubera hakaba hari umuntu urimo uraregwa afite umwana cyangwa nawe afite ndimo ndakubwira kubyo yarambaje hanyuma rero ubushinjacyaha umushinjacyaha abashakira ubutabera Hari igihe habaho ubwunzi umushinjacyaha agamagara umuntu dufate nka kesi ya babu reka mbigusobanure babu nuwo bivuga yego hari icyo bitubwunzi umushinjacyaha kumva umuvictime n'ushaka ubutabera narwa gatatu nta bushinjacyaha yego ubwunzi bubaho nabyo nsobanura oya nabyo nsobanura nabyo nsobanura gambo ni ukuvuga ngo prosedure naho njyewe nta kintu nsobanuriraho niba ukorewe icyaha ujya kuregera urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rugenza icyaha kiri hari ibyo bita crime ibyaha nyine hari ibyaha byoroheje hari ibyogomeye hari n'ibyaha mboneza mu bantu ibyo ngibyo bivuze bijya mu bunzi ntago bigera mu rukiko rero kuko nimboneza mu bantu urabyibuka ko umuvugizi yaravuze ngo twagerageje n'inzira zo kubunga kuko hari ya libira reka avuga iti izi nzira irashoboka bakifashisha urwego rw'abunzi iyo kesi ya babu ariko kandi niyo icyaha njyewe Pundit niba Pundit igihe tugiranye nawe ikibazo tugatukana ushobora kujya kundega riba ikavuga ati ikintu yamututse ntabwo cyamugizeho ingaruka z'ubugome bagahita kijyana mu bunzi hanyuma iyo kesi ribu yayakiriye iba ifite ubushobozi bwo kuyimarana iminsi itanu gusa iminsi itanu iyo yashize ni itegeko nicyo riteganya itegeko rivuga ko iyo minsi itanu ishize iyiregera nayo itanga ikirego ntabwo ribu nayo isabwa ubushinga ritararangira ariko bishobora kurangiza n'iry'ibanze baba bararirangiza n'iry'ibanze baregera ubushinjacyaha bugakomeza iperereza biyongereraho iminsi ubushinjacyaha bwayongera kandi nabwo ntabwo bwiyongereraho ni amategeko hari inzira bikurikiza kuko na ribu nayo itanga ikirego ribu ntabwo isabwa imitinga dokima itanga ikirego urwego rw'ubugenzacyaha rutanze ikirego cya cyuriya rutanze ikirego cya debeni wibwe telefoni burundi iperereza twakoze rigaragaza iyi telefone kuko na ribu nayo ishobora kureba ikirego ikarema hari n'igihe ribu iregera atari umuntu wareze kugira ngo ukomeze ntabwo ari ngombwa ko umuntu aregera ribu hari igihe ribu ye ubwayo twebwe ubwayo guta muri yombi ntabwo ari kuri iyi kesi ntabwo kuri iyi sabagina ariko icyo bakaba ribu hari igihe bita nk'uko umuntu arega hari ibyo kesi ya yongwe nta muntu wareze yafashe yongwe ndagira ngo hatagira umuntu utumva ngo umuntu ararega gusa ntabwo ari nk'uko umuntu arega mbanze ni gusobanura ikirego turahagera turi mu rukiko hanyuma iyo ribu itanze ikirego rero ubushinjacyaha ndagira ngo tujyemo neza uragerageza tujyemo neza kuko iyi kesi abanyarwanda bagomba kumva neza ntabwo tugomba kuyikinira mu ribu imaze gutanga ikirego ubushinjacyaha ribu isabumitinga naho iperereza ryagarukiye ikaba yavuga ati iminsi yandi irarangiye ryari rigeze aha ariko mwakomereza aha gusabumetinga ni iki hari umuntu utazi ibyo byongereza kujya kudepoza cyangwa kujya gutanga ikirego iya kariro karema amago makeya ribu ishyikiriza ikirego ubushinjacyaha iyo ubushinjacyaha bugifashe nta ruhara rw'intuza ntabwo yabyumva ni ukuvuga kivuye mu maboko ya ribu ishyikirije ubushinjacyaha ariko ribu iba igifite wa muntu ab'umutekano we ureze ndi kuvuga hari igihe umukurikirana adafunze nabyo nyine ni sitepe ebyiri hari igihe aba adafunze cyangwa ari mu maboko yabo kuko n'itegeko rivuga ko ubundi umuntu yemerewe kuburana adafunze niko itegeko burya rivuga ahubwo hakabaho icyitwa impamvu zikomeye zituma aburana afunze hanyuma iyo bigeze mu bushinjacyaha nayo iba ifite iminsi itanu ntarengwa ariko iyo ifite ubushobozi bwo kuba yakwandikira urukiko ikavuga iti iri perereza dusanze hari ibindi bintu turi kubona cyangwa se ubushinjacyaha buriya bwemerewe kuba bwakomeza iperereza wa muntu anafunze hanyuma rero ikibazo cyatumye tujya n'umuryango aho Pundit yavuze ku kintu ngo babu yagiye we
nuko ngo iyo ubushinja cyabo gifite habaho ikitwa inama ntegura rubanza iyo nama itumirwa mu bantu babiri mwembe mufite ubushobozi n'uburenganzira bwo kumwarangiriza kese yari cyaha kitari cy'ubugome kitari cyaha cy'ubugunzi uwoje ntaga rw'ubugunzi yo mu rukiko ntago byitwa ubugunzi pondereka kurugama ntago bajya mu rukiko ntago bari mu rukiko ariko iyo mwagiye mu rukiko mwa muri kuburana ndimo ndakubwira iyo muri libu direct bageye mu bugi mu bushinja cyaha mu rukiko cyaha ubugunzi arasubuka cyane procedure ikorwa iyo libu yakuye dokima mu bushinja cyaha ubuhuza n'ubugunzi birashoboka cyane nico ndimo ndagusobanura rero bagita inama ntegura rubanza muri iyo nama musobanura uvuga ngo kuvuze ngo nubunzi wabuzanyemo iyindi department yitwa ubwunzi ukabuzana mu shinja cyaka n'ibintu bibiri bidahura hanyuma rero iyo bamaze kureba muri iyo nama ntegura rubanza nibyo byiriya byababu byabaye bari kuvuga ati se mwakumvikana ayo mafaranga niba ari kugusaba ntibije mu rukiko bakagusobanura ati dore imanza zizatwara umwavoka zizatwara igihe zizatwara ibi kandi dore neti ifite izi manza n'izi barabigusobanura byose and then muracyashaka kuburana iyo muvuze warezi iyo mushaka kuvuga ati ngenda cyafite gahunda yo kuburana uravuga ati sava ikirego cyawe ubushinja cyawe bugitwara mu izina ry'uwarezi ntabwo bugitwara mu izina rya ribu ubushinja cyawe bushakira ubutabera umu victime cyangwa se uwarezi na uwarezi niyo mpamvu rero hariya mu rukiko ubushinja cyaha bwari buri mu ishusho ya DBN niyo mpamvu ngira ngo kremakoreshe ayo materimi ariko ubushinja cyawe buhagarariye navuze uru ruhande ubushinja cyawe buhagarariye ndangira ngo nese turi kuri kesi rubanza turi kuri kesi rubanza turi kuri kesi rubanza turi kuri kesi rubanza turi kuvuga bosi atyana urubanza turi kuvuga ndetse turimo turakinira ku myanzuro turi gukinira ku myanzuro ibyo ni uburenganzira bwe nese wowe urex gira wowe kuri umunyamakuru umunyamwuga bajya uvuga nk'ibyo yavuze uragira ngo uvuge nk'ibyo yavuze nakuje kumukotinga ndagira ngo nkubwire ngo kuri kesi y'urubanza tujyane ku bintu bibiri nta kindi mukotinga nta kibazo none se njye nakubwiye ngo ureke umukotinga wari uvuze ngo urundi ruhande none se ni uruhe ahangaha nyine naba umuntu utazi udasoma utazi ibinyamakuru uko bikora utazi radiyo abantu bavuga ni abahe njyewe nari ndi mu rubanza sobanurira umuntu uri muri za nyakaromani oya wowe yamira aho ngaho wowe yamira aho ngaho yamira aho mwebwe dore ikibazo mufite kijyanye n'imyumvire fata ntabwo turi kuburana fata ngo bakaburana ntabwo urajya mu rubanza rw'ubucuruzi bibaho wari wajya mu rubanza rw'ubucuruzi wumve wari wajya mu rubanza rw'ubucuruzi mu manza z'ubucuruzi fata wakureze muraburana nta bushinja cyabo uhari ibyo nkubwira wabizi ntabyo uzi ntabwo bari bari hariya wowe fata wowe uri kuvuga bosanse wari wajya mu rubanza rw'ubucuruzi wari wajya mu rubanza rw'ubucuruzi narimwe nibura narimwe
gwadira warumbwe ngo nago abantu bahagarara mu rubanza abantu nago bahagarara mu rubanza barahagarara urubanza rw'ubucuruzi wowe wowe n'umucamanza murabura mubane n'umucama ya ntago mu bucuruzi azumushinja cyaha bazunyuma nta muntu akwizira abushinja cyaha mu bushinja cyaha baza mu manza zishinja byani imanza z'ubuhumyi mu bucuruzi wowe wowe genda muraburana muri ba niba ndakubwira ibintu na report nze cyangwa nje mbamo none se kano kana turi kuganira ubwo bucuruzi warumbaje ngabantu babiri ngo nago waburana abantu babiri barabura ndimo ndagusubiza abantu nyumve neza abantu babiri barabura ndaryeminwa ha ufite ikibazo wowe bwa ufite ikibazo nago abantu babiri baburana baraburana fata kwigiye kwa extra fata ndagira ngo ataza kuba kabantu bafata ibitari byo ndagira ngo tujyane ibintu uko biri mutaroga abanyarwanda mutababwira ibintu bya bosanse tubabwira ibintu bya radio kesu kwiri akantu ku kandi ndagatwiti bantu subise oya nabana subise nimba atazi kano biraburana nateteka reka ibyimanza nareka ibyimanza abyorere abireke nabyorere nagusobanuriye ubushinja cyaguhagariye the ben nicyo nakubwira fata uhita ubyumva neza hanyuma musome dosiye nabahaye musome urubanza narubahaye rwose reka turusome nyine bitubwiramo ngiyi imiterere y'uru rubanza murusome rwose nta bosa afiyene hano paje zinge zose ntabwo twazisoma zose ntabwo ari ngombwa turasoma njye ndazisomera ndazisomye nta kibazo ikizima ikintu uko cyitwa tukite gusa nta kintu gisaba tariki ya gatanu z'ukwezi kwa 2023 Mugisha Ben uzwi ku izina rya The Ben yatanze ikirego aka kantu kabike kure niko turi ku disikitaho yagize gute yatanze ikirego mu bugenza cyaha asaba ko telefone ye yo mu bwoko bwa iPhone 14 Pro Max yibiwe mu gihugu cy'u Burundi yashakishwa igafatwa ndetse akaba akeka ko yibwe n'uwitwa Ndagijimana Eric uzwi ku izina rya XDira njyewe ndagaruka aho kubera ko nizo mpaka turi gukora wowe uri kuvuga ngo naga ikirego cyatanzwe na The Ben ibi bintu abantu benshi banabigarutseho nagiye mbona ntabwo nabivuze fataho yawe ntabyo ndekamo nabwiye kerema watanze ikirego fataho uruhamo nabwiye kerema ngo ku rundi ruhande navuze dukoreshe abantu ko bari idokima iri officiel fata utarangaza abanyarwanda ntabwo navuze kintu njyewe navuze ku rundi ruhande kerema yavuze ku rundi ruhande utarangaza abanyarwanda hatabaho kurangaza abanyarwanda navugaga ngo uvuga ku rundi ruhande tuvuga abantu ko bari ziragaragaza uwitwa Mugisha Ben aka The Ben kandi wowe watanze ikirego cyo kwibwa telefone kandi akaba akeka XDira wowe ukaba utibazaga impamvu abwira The Ben nk'aho yabwiye umushinjacyaha oya ntabwo nabyibaze ibyo ngibyo ntabwo nabyibaze ndetse ntabyibaze wowe uramukote kerema ikibazo wakoresheje muribwa ngo urundi ruhande rwa ntabwo wavugaga abari bo njye na honyine navuze urundi ruhande ni uruhe vuga uruhande urwo ari rwo oya kotinga agira ukotinga ibyo ushaka nakubwiye ngo ku rundi ruhande ni uruhe vuga urundi ruhande fata wanyumvise soma dosiye nayiguhaye ureke dosanse ntabyo kuvangwa ku rundi ruhande oya tuvuge uruhande rwega n'uyuregwa n'uyu mwanzuro n'uyu apana kuvangwa ku rundi ruhande kerema wavangwa ku rundi ruhande wanyumvise oya nagira ngo tujyana turi mukozi wavuga ngo ku rundi ruhande nicyo nashaka kujya tuganira ngo kukubadira azanyemo The Ben ntabwo aricyo kibazo ntabwo aricyo navuze ntabwo aricyo kibazo waho yakarema wavuze ngo ku rundi ruhande ngo urware venkera nguyu venkera arahari fata venkera arahari oya nguyu venkera arahari yavuze ngo nguyu venkera arahari karema yavuga ngo ku rundi ruhande turi mu kiganiro tubaza abantu uko biri ariko ntabwo fata reka venkera gufasha wigeze kwivugira ngo nta kibazo kujya kuvuga terimino
zonyine inde nako nakivuze nako nabivuzeho wavuze ngazanamo the bank nagize ikibazo cyo ngo kurundi ruhande terminology kandi byadebe nagize ikibazo cyabo ariko wavuze byabaye ntibyabaye byabaye ntibyabaye nagiye kukubwira ngo utinye the bank uvuze ibiki kerema yavuze gute none se kerema oya buretse tukakujyaho ko kujyaho ngo nimba mwibagirwa vuba nako bindeze wavuze ngo kurundi ruhande no waribo yo ntagabanyarwanda batwumva bose bashaka gufata ibintu mu bwo bidabifuta nagari byo ibintu byanyu by'ubujiji nagaryonye bashakumva benkeri nagize tujyane terminology uko ziri niba tubuzurega uregwa umwanzuro tujyane gute sibyo ntabwo byoroshye nibyo nashakaga nta kindi ntabwo nagize icyo kubaha the bank ibyo gusaba ibyo nagize icyo nabigizeho nta kibazo nabigizeho ni kimwe nta kibazo nabigizeho ni kimwe ndagombye gusaka ubushinjacyaha kerema yambwiye ngo the bank agomba gupfukama navuze ngo kerema ntabwo byo ngo uramukotinga urabyibuka ntubyibuka urabyibuka ntubyibuka urabyibuka banzu urabyibuka ibyo wavuze wavuze ngo uramukotinga ngo agomba kumusaba imbabazi nagusubije gute inde Eric ndagije imana nagusubije gute hanyuma nagukotinga nagusubije gute wabajije kerema ngimamba gukotinga nyibukiza kerema na yansuze gute Nese kerema ibuka ibyansubije urabyuka ntubyibuka tukubaza ngo ingingo yari hano tujyane terminology uko ziri tukubaza muri dodo yanditse ngo wowe uri kumwira ngo imanza ntabwo ndaburana wowe iby'imanza byo byore inde nari nkubwiye ngo dukoreshe uruhande rurega n'ururegwa na materimeri yawe hanyuma se mvuga ngo urabyibuka ntubyibuka imbabazi urabyibuka ntubyibuka urabyibuka ntubyibuka ngo kerema urabyibuka uraboya uribuka ibyo nakubwiye ni nese ni mutibu kubyo nakuyora rya tugende gutaza tuvuga usaba imbabazi byaje gutekwa aho nta kibazo gya rizenke usaba imbabazi n'uzisabwa nta kibazo aguma kuzimusaba ariko nagira ngo twese imanza kuzimusaba